abakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze mu mererere Monday Monday ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe na utarayikora ibindi wa mwamwiza ngo yikore ubone ibiganiro byiza Gasaro TV tukugezaho mwese mudi ibitekerezo byanyu bigiza muri comment nkora mbabwira ngo aho mererere hose Imana baho umugisha uyu munsi rombazaniye inkuru ni inkuru nziza ni inkuru y'umunezero ndetse ni inkuru yo kwishimira aho wenda kubakinnyi banshi ba sinema nyarwanda cyangwa se ba filime nyarwanda ndetse n'abakunzi ba sinema nyarwanda nzi neza ko inkuru iri bubashimishe iyo nkuru rero nta yindi ni inkuru y'umukinnyi wa filime nyarwanda cyangwa se umukinnyi umenyerewe cyane muri sinema ndetse ufite izina ritari ritoya aho navuga ngo yubatse izina rikomeye kandi akagira akamaro kanini cyane muri filime nyarwanda umukinnyi rero n'umukinnyi amazina ye nyakuri yiswe n'ababyeyi be yitwa Gakwaya Celeste aho wenda benshi bamuzi muri filme zigiye zitandukanye ndetse aho hari filme yakinnyemo wenda benshi niyo banamumenyeho cyane yitwa Serwakira akina yiswa nkaka uyu mugabo rero impamvu uyu munsi nifuje kumugarukaho ni ukubera yuko wenda benshi bagiye bamenya wenda byinshi bigiye bitandukanye cyangwa se bagenda bumva byinshi bitandukanye ariko noneho uyu munsi inkuru tubazaniye ni inkuru y'impamo kandi ni inkuru yizewe ndetse ni inkuru yo kwishimira mvuga ngo umukunzi we ahari hose rwose nzi neza ko inkuru ari buyishimire rero reka ntangirire ku itariki ya 13 Werurwe umwaka w'2019 nibwo nkaka cyangwa se Celeste ubwe yambitse umukobwa impeta y'ukuba yamusaba ko babana ndetse nk'umugabo n'umugore rero iyo usabwe uremererwa cyangwa se ukimwa aho icyo gihe umukunzi we rwose yabyemeye yishima cyane aho byari bihe by'umunezero ndetse ha byari byatashwe n'abakinnyi ba sinema nyarwanda benshi batandukanye ndetse harimo n'uwo mukunda cyane mwese nzi ko muzi witwa bamenya ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye rwose icyo gihe byari bihe by'umunezero byari bihe byiza byari bihe umuntu wese waraho wabanaga rwose ko yari afite akamwenyu ku maso yishimye yishimiye rwose ko Celeste ayambitse urubavu rwe impeta cyangwa se uzaba urubavu rwe reka mvuge gutyo nkoreshe iryo jambo kuko icyo gihe yari ataraba urubavu rwe urya umuntu aba urubavu rw'umuntu ariko yagiye wenda kubisinyira mu mategeko ariko icyo gihe rero byari bitaragera ahubwo byari bikiri mu mishinga wabanaga rero ko rwose wari umunsi mwiza ndetse hakaba haravugiweho n'amagambo meza ndetse menshi agiye atandukanye rwose aho abakinnyi bishimye ndetse bakatanga ibitekerezo byabo ko babyishimiye rero uyu mukobwa yambitse impeta akaba yaritwaga Rudasingwa Daniela ndetse aho wabonye rwose ko nabo ubwe yatangaje ko wari umunsi mwiza kuri we yanishimiye kandi ko yishimiye ko yambitswe impeta n'uwo yakunze cyangwa se uwo yakundaga rero uyu mukobwa byagiye bivugwa cyane nubwo urukundo rwabo rutamaze igihe ruzwi rwagizwe ibanga ariko byavuzwe ko bamenyaniye muri filme bahuriyemo yitwa Ijuru Tuvuga ndetse akaba ariho wenda urukundo rwabo rwatangiye kuvuga ngo duhereye mu mizi rugenda ruzamuka kugeza aho Celeste afata icyemezo cyangwa se nkaka cyo kuvuga ati uyu mukobwa reka aba ari we nambika imiti ibyo ari byo byose abantu baba babyemeranyijwe cyangwa se ubona ko ari we rwose wazakubera umugore w'ahazaza aho benshi bakunze gukoresha muri iyi minsi ati future wife niko njya numva rero uyu munsi impamvu nifuje kugaruka kuri uyu mugabo rwose ni inkuru nziza ndetse ni niyo kwishimira aho umuntu avuga ati wenda uru rugendo ntago rushobotse ariko misemo indi nzira yanjye aho rero kuri uyu munsi havugiweho amagambo meza ndetse amagambo rwose wumvishe ko benshi yabateye icyo bita emosiyo cyangwa se bakazamura icyo bita amarangamutima aho yanditse rwose imitoma kuri Instagram ye ndetse no ku zindi social media zagiye akoresha aho rwose abonaga ko yishimiye igikorwa yakoze n'umukobwa we ubwe nk'agasaro TV yatwibwiriye yuko ari ikintu yishimiye kandi atazicuza nkaka aho yatangaje kuri uwo munsi amagambo akomeye kandi ari mu bwenge aho baraho no kuyasengura rwose wumviga ko yakoresheje ikinyarwanda gikomeye aho cyari kirimo imitoma ihambaye nyuma gato rero nibwo hasohotse
invitation iriho amazina atandukanye nayo wa mukobwa wambitswe impeta aho benshi bagiye bibaza icyabiteye ariko buryo urukundo rwa babiri nta wamenye impamvu y'abantu cyangwa se buri muntu wese agira amahitamo ye hari igihe abantu batumvikana ku kintu buri muntu wese akaba yafata umurongo we nta numwe twa judginga cyane ko burya kugeza iyi saha nta wubazi amakuru hagati y'abantu babiri nibo bazi ukuri kwabo rero iyi integuza y'ubukwe cyangwa se mu rurimi rw'igifaransa invitation aho yasohotse abantu benshi bakavuga ati se wawo wundi twabonye cyangwa se wawo wundi twumvaga katari we ugiye gukora ubukwe n'uyu mugabo cyangwa se uyu musore wita nkaka rero impamvu kuri uyu munsi nifuje kumugarukaho nuko iyi invitation yari yanditseho uwitwa Mutesi Maureen kuri uyu munsi tariki 3 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2020 akaba yavuye mu murenge n'uwo mukobwa rwose mwiza reka mvuge ngo ubu ngubu ni umudamu we biri official witwa Mutesi Maureen aho rwose kuri WhatsApp ye yanditseho amagambo akomeye ndetse y'umunezero ku buryo rwose nawe uyabonye cyangwa se nawe uyumvishe nk'uko ngiye kuyagusomera wakumva ko ari ibintu byamushimishije ndetse byamurenze kuba abonye icyuzuzo cye cyangwa se kuba abonye urubavu rwe kuko kugeza iyi saha ndetse n'uyu munota byemejwe n'amategeko yuko ari umugore n'umugabo babandi rero batekerezaga ko wenda bazasubirana cyangwa se ibintu bizaca mu buryo reka mbabwire ngo byamaze kuva mu rujijo aho byagaragaye yuko rwose ubu ngubu noneho nkaka yagiye yabaye umugabo nongere mvuge ngo byemewe n'amategeko w'umugore witwa Mutesi Maureen rero babandi bakudagaya ku play hambere yahahise rwose ndireka mbabwire ngo mwihangane ariko nahagiye ntagari habi cyane ko burya njyewe njya mbwira abantu ngo umutima w'umuntu ndetse n'amarangamutima ye niyo abasha kumuhitiramo aho kugira ngo ushimishe abantu wewe ubwawe wakishimisha ibyo ari byo byose yabonye ko uyu nguyu w'Umutesi Maureen ari we cyuzuzo cy'umutima we cyangwa se ari we uzamubera umugore mwiza w'ahazaza reka mvuge utyo nimonera amabuye n'ubu wahahise ntago yari mubi ariko ibyo ari byo byose buryo ufashe intambwe ukavuga uti reka mve ahangaha nongere ntere indi ntambwe nuko ibyo ari byo byose hari ikiba kitagenda muri urwo rukundo cyangwa se hari icyo mama utari kumvikanaho ni ibintu rero byo kwishimira cyane rwose urabona ko byari bihe byiza ndetse urabona ko n'umuryango we wari wamushyigikiye aho ubona rwose nka kari yishimye n'umukobwa ubwe yari yishimye aho yanditse amagambo akomeye mbisubiremo nanone rwose y'umunezero ndetse ari imikino bisi imitoma we harimo imitoma koko imitoma iteye ubwoba ku buryo rwose nanjye uri kuyasoma ndi gukanda hamwe bandika ngo read more read more ngire ngo rwose reka nyabasomere namwe mubashe kwiyumvira rwose mwihera amatwi reka mvuge ngo mwebwe butagise amahirwe yo kuba mwakiyera ijisho nk'uko ngende kubyera ijisho rwose ubona ko bari nakiye cyane aho umudamu yari yambaye imyenda isarubeti nziza cyane ubona ko birinda kwisanisha n'imyenda y'umugabo rwose urabona ko bari bakeye bambaye neza cyane aho ubona nk'akana rwose akamwenyu ku maso byari bihe by'umunezero cyane rwose abonye icyuzuzo cye cyangwa se icyuzuzo cy'umutima we aho yanditse amagambo rero nk'uko nabibabwiye arimo imitoma cyane yatangiye avuga ati mvuga iki ndeke iki uri mwiza uri igiteko uri ishema ukaba igisobanuro cy'umugisha n'urukundo rwuzuye imbuto ashyiraho akadomo uri umuti ukanda umutima wakomeretse ukaba akabando gacumbagiza uwari yarahejwe mu byiza n'abagize ibisubizo nk'aho ari bo bagennye uhabwa umugisha nzagukunda bishyire kera amazi yateke rurabo rwera urukundo thank you for loving me ngiye ngo rero murabyiyumviye rwose ko ari uwajeje gukomora ibikomere byari ku mutima we akaba agiye kuba akabandoka mucumbagiza amagambo akomeye cyane mbese reka mvuge ngo arimo n'ubwenge ngiye ngo murebara rwose ko arimo ikinyarwanda gikakaye aho nanjye kubisoma hari ibyangoragaho gato rero arongera aravuga ati ashize ivuga ni nko kuvuga ati babandi bari vugaga cyangwa se bugeraga intorezo mu rurimi rw'ikinyarwanda ati noneho ubu ngubu yabaye uwanjye nimurekere kuvuga kuko byarangiye
ahandi rero ngire ngo murabibona ko ya postinze umuryango we mushiki we aho yavuze ati my queens aho yavugaga ko ari umugore we ndetse na mushiki we ndeka mvuge ngo ubu yabaye muri amukazi we arangije umugore rero ari kurahira rwose afashe ku idarapa ari kubyemera yavuze ati tetero ryiza ati ndabirahiriye nkuko namwe mubibona ku mafoto aho umugore rwose nawe yabizamuye ikiganza akavuga ati ndabyemeye nta gahato ndetse urabona ko rwose angaha bari banezerewe cyane aho nkaka yasekaga rwose baribana icyo bitakana ku mushisho aho yavuze amagambo yerekeza ku mana ndetse amagambo ashimishije cyane yavuze ati mwami Yesu ndanyuzwe kuko wampishe ukaba ugejeje ibanga twavuganye ahabona ari wowe ubyikoreye kuko ari wowe ukora witwa mudahemuka kuko uri igisubizo cy'abakwisunze Yesu arakora nokora arakora pie agwayi rwose urubavu rwawe ndabona munezerewe cyane akamwenyu mu maso murabona ko rwose ari ibihe byiza kandi bishimishije nuko arangije arongera ababwira bakirebana kakana ko mujisho ndetse n'inseko iziri imbere kati ntawe bitabera nuko bitinda kuza rero igihe cye cyari iki ngicyo ahubwo kirashyitse noneho nawe biramubereye nk'abandi bose rwose mugira ngo murabibona ko umukobwa nawe aranezerewe cyane araseka ubona ko rwose nawe yafashe umutware we aho nkaka yongeye ati iyo kwizera ugusohoje umurimo wako ibyasezeranyijwe nuko yabyanditse ubwo rero isezerano yahawe n'Imana rikavuga ngo rirasohoye niko nabivuga ugenekereje aya magambo yanditse nuko rwose murabona ko ahangaye yamutamikaga rwose ubona ko yamutetesheje neza cyane aho yanditse ati the victory belong to Jesus nibyo rwose ni nako kandi byagakwiye kumera rero reka mvuge ngo byari bihe byiza cyane murabibona ko ari bihe by'umunezero abari aho ndetse ngire ngo nabo murabibona ko bari bakeye buri muntu wese yari yambaye neza mvuge ngo yabutashye nuko arangije ati thank you mother ibyo ari byo byose ntago mbizi ashobora kuba ari nk'umubyeyi we cyangwa se mama we reka mvuge gutyo niba afite amahirwe yo kuba akimufite cyangwa se ari umuntu burya umuntu wita mama nuko aba ari umuntu ukomeye kuri wowe kandi w'ingenzi rero murabibona ko aho yanditse ati the son of Jesus rwose ni umuhungu wa Yesu reka mvuge uko nguko kubera yuko urabona ko ahawe ikintu gikomeye kandi icyo Imana yamusezeranyije ko abivuze ati kirasohoye rwose ngire ngo murabibona n'umukobwa nawe yarafite ururabo rwiza cyane rurenda gusanisha n'igisarubeti yambaye urabona ko ari guseka neza cyane yanezerewe nuko arangije arandika ati the queen ahaha ni queen himself rwose yubahwe kandi ngira ngo murabibona ko umukobwa nawe yanezerewe yasitse cyane nuko arangije arandika ati my family blood nabahiki rwose urabona ko ari amarangamutima ndetse ari n'ibintu yavuze bimuvuye ku mutima aho nawe ubwe yabonye ko bavandimwe be ntacyo yabagereranya nacyo burya amaraso y'umuntu ni ikintu gikomeye cyane nuko nyuma rero nibwo yanditse ifoto isoza nziza cyane nibwo yanditse ati wife husband and wife ngira ngo rwose namwe murabibona ni nko kusoza avuga ati bunoneho twarangije kuba umugore n'umugabo ngira ngo rero namwe murabyibonera aho yanditse amagambo akomeye cyane ndetse ntareka kuvuga ko yayakuye ku mutima cyangwa se mbishimangira kuko burya ntabwo murafata kwandika amagambo angana gutya ari umuntu wenda wabimubwiye niba uba wabyibwiye kandi yabitekerejeho nkuko rero mubibona urabona ko bari bakeye bambaye neza asoje amafoto ye rwose kuri post ye yivugira ati husband and wife murabibona ubu ngubu akaba agiye kwitwa Madame Celeste cyangwa se Madame Gakwaya akaba yamaze kuba uwe byemewe n'amategeko nk'umugabo n'umugore rero reka mbabwire ngo ubukwe bwe buri mu minsi iri imbere rwose vuba cyane noneho bakibanira akaramata cyangwa se reka mvuge ngo bakaba basezerana kubana ngo mu bibi ntibyisa niko njya numva barahiriraho barahira hose yaba kwa padiri cyangwa se kwa pasiteri rero nk'agasaro TV reka mbabwire ngo ntago twasoza tutababwiye ngo
tubifurije ishya n'ihirwe mu rugendo mutangiye, kandi reka mbabwire ngo congratulations rwose, ibyiza bituruka ku Mana bizabahoreho kandi ibihe byose muzabyare hungu na kobwa. Kandi tubabwire nka Gasaro TV ngo tubaragije n'ibiri imbere, Imana izabibemo rwose, ibihe byose izabane namwe, kandi muzahorana amata ku ruhimbi, niko umunyarwanda ajya avuga. Rero reka ntago nasoza ntababwiye ngo wowe wafunguye video wakoze cyane, wowe uri utere comment cyangwa se like, uraba ukoze cyane kandi uri uw'agaciro kuri twe. Ntago tuzagutenguha natwe nkuko udahwema kuvuga ngo Gasaro TV reka mbakurikire ndetse mfate umwanya wanjye wo kumva ibiganiro byabo batugezaho. Ngewe rero twari turi kumwe muri iyi nkuru ni Sandra nk'ibisanzwe, muhora mubana mu biganiro byinshi bye bitandukanye. Reka mvuge ngo nakagaruka, mwakoze cyane, ciao. Gasaro TV.